uzafite zimana twagiye kuha ikaze muri gahunda y'amasengesho y'amasaha 28 aho tuzatangira gusenga kuva saa 12 za nimugoroba yo ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 10 tugakesha ijoro ndetse tukiriza amanywa ya tariki 31 y'ukwezi kwa 10 2021 dimanche tuzasoza amasengesho saa 12 za nimugoroba nkuko wenda bamwe muri mwabibonye ariko namwe babibonye bwa mbere tutabararitse dufite gahunda idasanzwe y'amasengesho ahurijwemo impamvu zirenze imwe zatuma tugira ayo masengesho amasaha 28 nkuko twese tubibona turi mu gihe cya nyuma aho duhanganye n'uburiganya bwa Satani Imana iraturarikira kwambara intwaro zose z'Imana izi ntwaro Bibiliya iratubwira ngo muhagarare mushikame bakatubwira intwaro zose uko zikurikirana kuki Bibiliya idusaba kwambara izi ntwaro duhagaze kuki tadusaba kuzambara turyamye twicaye cyangwa se dufite indi position ese guhagara Bibiliya iduhamagarira kwatuma twambara izi ntwaro zose kugira ngo duhangane n'uburiganya bwa Satani n'ukuye kuri byinshi nushaka kubisobanukirwa turakurikira kuzaba natwe muri amateraniro Imana iguhe umugisha tubaza Bibiliya yonyine izadusobanurira aya masengesho ndetse n'amateraniro n'ibyigisho bizabera kuri YouTube channel y'Umugenzi Ministry mwayireba hasi mukanze subscribe ndetse no kuri Zoom kuri iyo ID na code uko mubona kuri screen zanyu Imana ibahe umugisha kandi tuzishimira kubana namwe kandi Imana izaduha umugisha